Dusome ijambo ry'Imana, mu rwandiko rwa Yakobo ibice 5 umurongo wa 16. Mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Amen. Twongeye kandi kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo muri no mugoroba. Uyu ni umunsi ugira gatatu w'igiterane cyacu kivuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi. Turimo turiga hejuru yo gusenga. Bibiliya ijambo ry'Imana kuko twabyize ejo twasanze dufite impamvu nyinshi zituma dusenga. Tutarakomeza n'impamvu zirindwi zasigaye zituma tugomba gusenga, reka tube nk'abasubira kuri kino gice twasomyemo. Yakobo yabonye imbaraga mu masengesho. Aravuga ngo hari umuntu urwaye, nasange abakuru b'itorero bamusengere bamusize amavuta. Bibiliya ikavuga ngo kwizera, isengesho ryo kwizera rizakiza umurwayi umwami amuhagurutse, kandi n'aba yakoze ibyaha azaba ababariwe. Isengesho rizakiza umurwayi kandi nimba yakoze ibyaha azaba ababariwe. Bibiliya ikavuga ngo niho yahereye avuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu. Abantu bafitanye ibibazo, abantu bakoranye amakosa, baturirane ibyaha. Bibiliya iravuga ngo kandi musabirane. Umuntu niba yagukoreye ikosa agomba kukwaturira ukamusabira kugira ngo dukomeze agakiza, kugira ngo dukomeze gukizwa, guhinduka. Niho yakomeje kuvuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro. Hari isengesho ryawe ryafasha umunyantegeke, hari isengesho ryawe ryakiza umurwayi. Gusenga k'umukiranutsi umwe kugira umumaro iyo asenganye umwete. Ahita atanga urugero rw'umukiranutsi w'Imana Eliya wahagaze mu cyuho, abandi babakora ibibi, abandi baramya Bayali, abandi bavuga ngo Bayali nibabeshejeho, Bayali niyo mana yabo. Bibiliya iratubwira ngo Eliya arasenga. Bibiliya yavuze ngo yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa, abisaba Imana. Imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Arongera kandi arasenga. Umukiranutsi ni ukuvuga ngo iri jambo Yakobo yarivuze avuga ko hari ibice bibiri. Hari ibice by'abantu badasenga, barimo bakora ibyaha, n'abandi basenga. Barya basenga bamenye kuko isengesho ryabo rishobora gukura abandi mu kaga, kubakura mu byago, kubakura mu bugwayi, kubakura mu kudaha Imana icubahiro, bakaja mu rundi rwego. Isengesho ry'umukiranutsi, ry'umuntu w'Imana, rirakenewe kugira ngo Imana ikoreshe umurimo ku bandi bantu muri ino si. Eliya yarasenze, Isiraheli yose imenya ko Imana ya Eliya asenga ariyo igwisha imvura. Arongera arasenga, imvura iragwa, bamenya ko iyo Mana ariyo Mana. Bene data, tumenye kuko amasengesho afite akamaro. Gusenga kwawe ntabwo ari ukw'imfabusa. Gusenga kwawe ntabwo ari gupfa kubikora gusa, ntabwo ari iby'idini. Tumenye ko dukora ikintu
cy'ingenzi Imana yaduhaye. Kuko twavuze ko isengesho ni imwe mu myitozo itujana muri itujana mu kibuga Imana idusangamo ikadukoresha umurimo. Mu yandi magambo, mu isengesho mu gihe cyo gusenga, Imana ubwayo iramanuka ikakubwira ubushake bwayo ikaguhindura. Iramanuka ikakubwira ibyo usengera. Buriya gusenga si ukugira amagambo menshi, ahubwo hasenga umuntu urimo usenga, hamenya gusenga umuntu usenga. Udasenga hari bavuga ngo yewe sinzi gusenga. Buriya gusenga kuza iyo usenga, gusenga kumenyeka, ubimenya iyo usenga. Ntabwo ari ikintu ubloka, ntabwo ari amagambo bloka. Iyo waborotse amagambo yo kuja gusenga, uja kubwira Imana kugira ngo uyitangatange ikore, ayo ni amasengesho y'abanyedini. Ariko isengesho ry'ukuri ni ukumenya kuko Imana yatubwiye ngo dusenge, kandi mu gusenga ari umwitozo wo mu mwuka. Ufite impamvu yo gusenga rero. Reka rero tuvuge izindi mpamvu 7 tugomba gusenga. Twavuze impamvu 10 ejo. Uyu munsi turavuga impamvu 7 tugeze 17. Bibiliya iratubwira ngo impamvu dusenga nuko binyuze mu masengesho. Turashobora gusohoza ibidashoboka. Binyuze mu gusenga, ibidashoboka birashoboka. Katurebe ibyanditswe bitwereka kuko mu gusenga hariho ibidashoboka bishobora gushoboka. Matayo 9:9 no kuri 38. Nako Matayo 21 no kuri 21. Uvuko Bibiliya ivuga. Bibiliya iravuga ngo 20:22 haravuga ngo kandi ibyo musaba mwizeye muzabihabwa byose. Dore uko Yesu yavuze ngo ndababwira ukuri yuko mufite kwizera mudashidikanya mutakora nk'iby'uyu mutini gusa, ahubwo mwabwira n'uyu musozi muti shinguka utabwe mu nyanja. Mufite kwizera mwabwira umusozi ngo shinguka byabaho, kandi ibyo muzasaba mwizeye muzabihabwa byose. Ibyo muzasaba mwizeye muzabihabwa byose. Umva uko yabivuze muri Luka, muri Marko 9:29. Umva uko yabivuze muri Marko 9:29. Bibiliya iravuga ngo arabasubiza ati bene uwo ntakugwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiyiriza. Ibyananiranye bikurwaho no gusenga no kwiyiriza. Ni ukuvuga ngo binyuze mu gusenga ibidashoboka birashoboka. Ibyo Eliya yasengeye kubera isengesho, turababwira ngo isengesho risohoza ibidashoboka. Prayers accomplishes the impossible. Ibidashoboka ubinyuze mu gusenga, ubona kuko bidashoboka biri imbere yawe, ikizabikuraho no gusenga. Bibiliya iratubwira ngo Eliya yari umuntu umeze nk'aho. Mu zindi ndimi haravuga ngo yari afite amarangamutima, yari afite intege nke. Eliya yari afite intege nke izo nawe ufite, ariko icyo yaturushije yarasenze, kandi ahagarara mu cyuho aravuga ngo reka nsengere ibidashoboka, nsengere mvuge w'imvura ntizagwa,
mpabwira Imana ngo ihagarike imvura. Arasenga kandi ashyiraho n'igihe, aravuga ngo imyaka 3 n'amezi 6, umwaka wa mbere, umwaka wa kabiri, umwaka wa gatatu n'amezi 6 nta mvura iguye. Amafaranga ateza amapfa mu gihugu kuko kubera gusenga. Arongera kandi arasenga, imvura iragwa. Imvura iragwa, aravuga ngo ya mvura yigize umwaka wa kabiri wa gatatu itagwa. Arongera arasenga, imvura iragwa. Impamvu ya kabiri tugomba gusenga, kuko impamvu ya 12, kuko twavuze 10, iyo twari tuvuze ivuga ko gusenga bituma ibidashoboka bishoboka. Iya 12 iravuga ngo gusenga bituma duhabwa umugisha. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Kuko usaba wese ahabwa, n'ushaka abona. Bibiliya ikavuga ngo ko muri babi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza, so wo mu ijuru we ntazarushaho guha ibyiza ababimusaba. Ndetse muri Luka azavuga ngo azabaha umwuka, azabaha ibyiza biruta, azabaha umugisha. Mu gusenga harimo umugisha duhabwa, hari ibyo duhabwa bivuye ku Mana, ibyo tutari dukwiriye kubera gusenga. Impamvu ya 13 tugomba gusenga, gusenga gutuma duhabwa ubwenge bw'ijuru. Yakobo niwe wabivuze, aravuga ngo nimba muri mwe hari umuntu ubuze ubwenge, asenge, asabe, Imana yo mu ijuru izabimuha, izamuha ubwenge, kuko Imana ibutanga itimana kandi itishaka. Urashaka ubwenge? Senga. Urashaka ubwenge bw'ubumana, ubwenge buboneye bwo guca bugufi, bw'amahoro? Senga Imana. Mu gusenga haboneka ubwenge buvuye ku Mana, butavuye ku bantu. Gusenga kandi bituma umuntu agira amahoro. Hari abantu rero babuze amahoro. Buriya amahoro si ukubura intambara, amahoro si ukubura ibibazo, ahubwo amahoro ni ukugira umutuzo kubera ufite Imana, kubera ufite iby'Imana bivuga ku buzima bwawe. Rero mu gitabo cy'Abafilipi ibice 4 umurongo wa 5, umvuko Bibiliya itubwira 4:5. Bibiliya iravuga ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose, umwami wacu ari bugufi. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushimye. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose, ayo umuntu yamenya, azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Yesu Kristo. Ibyo mushaka si amahoro mushaka, senga ushima amahoro y'Imana ahebuje. Amahoro ahebuje bivuga ngo ni amahoro umuntu atashobora gusobanukirwa. Iyo mu rwego rwo hejuru azanwa no gusenga no gushima Imana. Nimba ushaka kurinda amahoro yawe, senga Imana. Ikindi tugomba kumenya, gusenga bituma umuntu atagwa mu byaha. Yesu yabwiye abigishwa ngo musenge mutagwa mu moshi, musenge mutagwa mu bigeragezo.
impamvu ibigeragezo abantu benshi babigwamo, ibigeragezo ntibizareka kuza, ariko umuti antibar y'ibigeragezo ni ugusenga. Nimba ushaka kunesha ibigeragezo, senga. Matayo 26, Yesu yarabivuze ko abwira abigishwa ati musenge kugira ngo mutagwa mu bigeragezo. Yesu wabyivugiye wenyine. Arababwira ngo ni Matayo 26:41, mube maso musenge mutajya mu moshi. Umutima niwo ukunze ariko umubiri ufite intege. Icyo twashaka kuvuga ni Yesu wabivuze, musenge. Mu zindi ndimi haravuga ngo musenge mutagwa mu bigeragezo. Ufite ibigeragezo impande zose. Hari abantu Satani yahagurukije, hari imyuka mibi Satani yahagurukije. Intego y'ibigeragezo ni kugira ngo unanirwe ukora ibyaha, umere nka Satani. Buriya Satani atugerageza kugira ngo tube mu ruhande rwe, dukora ibyaha. Kuneshwa n'ikigeragezo si ikindi, ni ukugwa mu cyaha. Ariko ikimana igusabira kugira ngo senga uneshe ibigeragezo. Senga. Yesu niwe wabyivugiye. Gusenga kandi bituma umuntu ahishurirwa ubwiru bw'Imana n'ubushake bwayo. Niyo mpamvu nababwiye ngo hari umuntu usenga ngo Imana mpishurire ubushake bwayo, kuko binyuze mu gusenga Imana iraza. Ni ukuvuga ngo Imana iri kumwe natwe kandi iratuvugisha mu ijambo ryayo, ariko yashizeho amasengesho nk'inzira yo kutugeraho kugira ngo itubwire ubushake bwayo. Uyisomye muri Luka ibice 11:9, uvuko Bibiliya ivuga. Bibiliya iravuga ngo ngo 11:9, nanjye ndababwira nti musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingura. Kuko umuntu wese usaba ahabwa, n'ushatse abona, n'ukomanga akingurira. Mbese ushatse ahabwa n'ukomanga, mbese ninde wo muri mwe? Iyo ukomeje n'irya jambo ryo muri Matayo rero riratubwira ngo iyo dushatse turabimenya, iyo dukomanze turakireba. Mu ncamake, mu gusenga duhishurirwa ubushake bw'Imana. Icya 11 twavuze ngo gusenga gutuma ibidashoboka bikoreka. Gusenga, icya 12, gusenga kuduhesha umugisha. Impamvu ya 13, gusenga biduhesha ubwenge bw'ubumana. Iya 14, gusenga bituma turinda amahoro, tugira amahoro aturuka ku Mana. Iya 15, gusenga biturinda kugwa mu byaha. Iya 16, gusenga bituma tumenya ubushake bw'Imana. Noneho iya nyuma, impamvu ya nyuma yo gusenga, impamvu ya nyuma ituma abakirisito basenga. Gusenga bituma dusabana n'Imana. Mu gusenga niho habamo ubusabane n'Imana mu buryo bwimbitse. Turangije tubabwira ngo dufite impamvu zo gusenga. Turangije tubabwira ngo dufite impamvu dusenga. Tidupfa gusenga dutera warasi, ahubwo turasenga dufite ubushizi bw'amanga, kuko dufite impamvu dusenga. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro,
iyo asenganye umwete. Icyo nababwira, gusenga k'umukiranutsi ni umuntu wiringiye Imana, wizeye Imana, wizeye imbaraga z'Imana, ufite kwizera. Ikindi cya kabiri, agasenga bivuye ku ndima y'umutima. Icya gatatu, agasenga ashaka icyubahiro cy'Imana, adashaka ku bushake bwe buba, ahubwo ubushake bw'Imana nibwo bukoreka. Atishakira icyubahiro, ashaka icyubahiro cy'Imana. Bene data, duhore dusenga. Ejo tuzakomeza n'inyigisho twiga amoko y'amasengesho ushobora gusenga. Imana ibagirire neza, Imana ibafashe. Amen.